Ikaze ku bakunzi ba Irene Plus Info One mwebwe mudahwema gukurikira ibiganiro tugenda tubagezaho bya buri munsi, ibiganiro bigaruka ku makuru y'umutekano, politiki ndetse na diplomasi muri rusange. Ngarutse kuri izi mikoro muri aya masaha y'amanywa kugira ngo mbe nagenda mbagezaho amakuru agezweho ku mirongo y'imbere ku rugamba ahangaha mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Kugeza magingo ayangaya harimo haragenda havugwa rwose amakuru atari makeya ku rugamba ndetse no ku mirwano ikomeje kuba yagenda isakiranya igihande cya coalition kigizwe nabo bise FDLR, FARDC, ingabo za Kongo ndetse nabo bise abacancuro ba Blackwater Unité Spéciale ya IBO ndetse n'abandi basirikare bagiye bafatanyije kuri uru ruhande n'ubundi muri rusange bakomeje kuba bagenda basakiranya ndetse banarwana n'ingabo za FCM 23 mu mirwano itoroshye imaze ndetse igihe kitari gitoya muri burasirazuba bwa Kongo, muri Kivu y'Amajyaruguru ndetse na Kivu y'Amajyepfo nk'uko bisanzwe. Bagezeho ingingo z'ingenzi amakuru yacu ari buze ko yagenda agarukaho ndetse turibuze ko twagenda twibandaho tunasesengura muri rusange. Turibuze ko twagenda rwose tubabwira amwe mu makuru yongeye kuba yagaragara kuri aya masaha y'amanywa aho bise muri point zero n'ubundi muri Kivu y'Amajyepfo hongeye kuba hakumvikana ibitero bitari bikeya rwose. Izi ngabo za FCM 23 zigabye ibitero bitoroshye, zigabye ibitero by'amadrone ahangaha ku birindiro n'ubundi byari biri aho bise point zero ku birindiro by'ingabo za coalition, aho uzoherejeyo drone rwose ikagenda ikarasa drone yo mu bwoko bwa CH4. Ibyo ngibyo nibyo tuzi ko twagenda tugaruka, dore yuko rwose izi drone zirashe hamwe mu matente yarakambitsemo bamwe mu bayobozi bakuru b'iki gisirikare cya coalition n'ubundi muri rusange. Turuze kandi ko twagenda tugaruka ku makuru yongeye kuba yagenda acicikana avuga yuko uwo bise General Kayumba Nyamwasa yaje kuba yakandagira ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Kugeza magingo yangaya ingabo za M23 zirimo zirapanga operation itoroshye habe na gatoya, operation Karundura yo kuba bagenda bagafata uyu mugabo General Kayumba Nyamwasa bakamuta muri yombi n'ubundi muri rusange ndetse n'iki gisirikare kiwe kiswe P5 bakaba bahangana nacyo bakagikura muri izi nce cyaje kwa cyagiramo, dore yuko rwose cyaje kwa cyakwirara muri Kivu y'Amajyepfo aho bise muri Minembwe. Kugeza magingo yangaya rwose mu nce za Bidego ndetse na za Mikenke hakomeje kwa hagenda humvikana urugamba, haje kuba hamanuka abasirikare batari bakeya n'ubundi bo kuri uruhande rwa P5. Turibuza kandi kuba twagenda tugaruka ku makuru yongeye kwa yagenda yumvikana aho bise muri Masisi. Iteritwari ya Masisi nayo ni tumwe mu duce dukomeje kwa twagenda tugaragaramo ihangana ndetse n'irasana ritoroshye habe na gatoya kuri izi ngabo z'aba FDLR, aba Wazalendo, aba FDNB bakomeje kwa bagenda rwose bahangana mu buryo bukomeye cyane n'izi ngabo za FCM 23. Turibuza kandi kwa twagenda tubabwira amakuru yongeye kwa yagenda agaragara aho bise mu birunga bya Nyiragongo, mu birunga bya Nyiragongo ndetse usatira za Goma naho bise muri za Warikari hakomeje kuba hagenda humvikana naho itutumba ry'urugamba rutoroshye rurimo ruragenda rusatira kwinjira mu Rwanda n'ubundi muri rusange, dore yuko zimwe mu ngabo z'aba FDLR zifatanyije n'igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo zikomeje kuba zagenda zipanga ibitero Karundura, ibitero bitari bike byo kuba byagenda byibasira iki gihugu cya guverinoma y'u Rwanda nk'uko bamaze igihe babitegura ndetse banabipanga, nk'uko bimaze igihe rwose bivugwa na bamwe mu bavugizi babo ndetse nuko bimaze igihe bicishikana mu itangazamakuru. Nyamuneka niba ari ubwa mbere wisanze kuri mirongo migari itanga amakuru agezweho ku mirongo y'urugamba ikomeje kuba yagenda igaragara ahangaha muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo muri burasirazuba bwayo ndetse n'andi makuru agaruka kuri politike, umutekano na diplomasi muri rusange muri karere k'ibiyaga bigari, icyo nagusaba ni ugukanda subscribe ndetse ukajya no gukora ku kantu k'inzogera ugakandaho ukajya muri comment section ukandikamo ijambo 5x5 ukatubwira niba udukurikira 5x5 ndetse ukajya no kuri ako kantu k'igikumwe ugakandaho kugira ngo ujye ukomeza kubona notification z'ibiganiro ndetse n'amakuru tukugezaho ku gihe, dore yuko rwose amakuru akomeje kwa yagenda aba menshi ahangaha mu burasirazuba bwa Kongo. Reka twanzikire rero ku makuru yacu avuga ahangaha muri izi nce za point zero zongeye kwa zakumvikanamo ibiturika, amabombe, umwoto udasanzwe, dore yuko kugeza magingo yangaya hari icyo bise kivumbi na jasho, umwoto kuri njanja. Urugamba rwaje kwa rwagenda rusakiranya mu buryo butoroshye nyuma yuko izi ngabo za FCM 23 zifatanyije na MLDP twirwaneho zije kwa zagenda ziharasa amasasu ndetse n'umwoto utari mukeya zifashishije drone zo mu bwoko bwa CH4
cyangwa se CH4B, aho zaje kuba izi ni drone zo mu bwoko rwose zitwarwa bikoresheje ikoranabuhanga, zitagira abapilote. Ni zimwe mu ndege n'ubundi zitwara ibiturika biremereye, ibisasu biremereye, icyo bise byamurotse, ndetse n'amasasu asanzwe y'amabuleti, zaje kuba zagenda zikayarindimurira n'ubundi muri bimwe muri tumwe mu duce n'ubundi dukontororwa n'izi ngabo za coalition cyangwa se FARDC muri zone ya Zero n'ubundi muri rusange. Urabyumva neza rero yuko urugamba nyuma yuko haje kuba hagaragara kushotorwa kuri uruhande rwa coalition cyangwa se iriraswa n'ubundi, dore yuko ryaje kuba ryagenda rinakomerekerwamo bamwe mu basirikare bakomeye kuri uru ruhande rwa coalition. Twavuga nko bise general rwose wo muri unité spéciale ya Ebo, yaje kuba yagiye gute yabirasirwamo amasasu atari makeya, dore yuko kugeza amagingo aya ngaya amakuru atugeraho avuga yuko yaje kuba yajyanwa mu bitaro aho bise mu gace n'ubundi ka Fizi ugana za Baraka, dore yuko ari hamwe n'ubundi bamwe mu basirikare bakomeje kuba bagenda bajyanwa bo ku ruhande rwa coalition, iyo baje kuba bagenda bagirira ibibazo n'ubundi kuri uru rugamba bakomeje kuba bagenda bahanganiramo n'izi ngabo za FCM 23. Ni ukuvuga ngo nyuma yuko iyi ndege yo mu bwoko bwa CH4 izo kuba yarasa, urabyumva already izi ngabo za FCM 23 zo zari zamaze kuba zakwitegura ndetse zanapanze operation idasanzwe yo kuba zagenda zataka n'ubundi izi ngabo zo ku ruhande rwa coalition. Byaje kuba byagenda bibyara urugamba rutoroshye habe na gatoya. Umwoto waje kuhita wanzika, umwoto uratangira rwose, dore yuko izi ngabo zo ku ruhande rwa coalition nazo zaje kuhita zatsa drone zazo izisaga muri 15, dore izi ngizi zo mu bwoko bwa Babayaga zizoheza n'ubundi kuri runo ruhande abasirikare ba FCM 23 bari bakomeje kwataka baturukaho. Kugeza maginga yangaya urugamba ruracyakomeje kuba icyo bise imberenge, urugamba ruracyanzike, urugamba ruracyari umwoto. Ndibuze kwa nagenda rwose mbagezaho mbakusanyiriza amakuru, dore yuko urugamba rwose rugikomeje rutararangira. Ndibuze kwa nagenda mbabwira uburyo ahangaha ibintu bigiye bihagaze. Nyamuneka wowe ukomeze utera agatebe ubane nanjye. Reka tugaruke ku makuru nanone akomeje kuba yagenda yumvikana ahangaha muri Kivu y'Amajyepfo muri Minembwe. Havugwa yuko rwose ingabo ndetse n'igisirikare kinini, amabatayo n'amabato yaje kuba yagenda yimena n'ubundi muri kano gace ka Minembwe, aho bise muri Mikenke na za Bidego hose haje kuba hagenda hirasamo abasirikare ndetse batari bakeya bo ku ruhande rw'umutwe w'inyeshyamba n'ubundi ufatanyije n'izi ngabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, izo bise P5 ziyobowe n'uwo bise Kayumba Nyamwasa, wari umaze igihe kitari gitoya mu bwisho aho yari akambitse aho mu gihugu cya South Africa muri kwa Cyril Ramaphosa n'ubundi rwose ukomeje kuba yagenda anahigwa n'ubutegetsi bwa guverinoma y'u Rwanda muri rusange. Kugeza amaginga angaya ingabo za M23 zaje kuba zatangaza yuko nyuma yuko zakiriye amakuru avuga yuko uyu mugabo witwa Kayumba Nyamwasa yaje kuba yakandagiza ibirenge byiwe kuri ubutaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, bagiye kuba bapanga operation Karundura, operation yo kumufata ari muzima cyangwa se bakamufata ari umurambo, dore yuko akomeje kuba yagenda ateza ibyago, dore yuko intwaro ndetse na bimwe mu bikoresho bikomeje kuba byagenda byifashishwa na zimwe mu nyeshyamba zifatanyije na leta ya Kinshasa mu guhangana n'ubundi n'izi ngabo za FCM 23 ndetse n'izi n'aba FDLR baba genocideri basize bakoze genocide mu Rwanda, bakomeje no kugenda bakora genocide n'ubundi ahangaha mu gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, dore aho bakomeje kuba bagenda birara mu baturage b'ubwoko bw'abanyamurenge bakagenda babica urusorongo. Izi ngabo za FCM 23 zavuze yuko zigiye kumuhigira, kutamubura, kumuhigisha uruhindu rwose. Ese biraza kuba byakunda cyangwa ari buze kongera kubacika n'ubundi? Wowe nyamuneka bana natwe, amakuru yacu nakagaruka. Ciao ciao.